Ladies and gentlemen, good afternoon wherever you are. My name is Kotinja. This is Kotinja TV show. First of all, tap down and subscribe. So ndagira ngo mbashimire rero bantu bakeya banje mfite bamaje gukora subscribe. Ni iby'agaciro. Buriya nta mwana uvuka ngo ahite yuzura ingobyi. So ndagira ngo rero ino channel yanjye mukomeze mukande subscribe kugira ngo tuzajye tubasha kubana umunsi ku munsi, kuko ndashaka gucishaho hano amafilimi. Ubwo murabibona ko nyine channel ni nshyashya, rero ndagira ngo tuyizamure ndetse na projet zizabashe gucaho hariho n'abantu bo kuzireba. So rero uyu munsi ndagira ngo tubane mu kiganiro kitari kinini kandi nanone kitari gito cyane cy'iminota mike, ariko kugira ngo tubashe kungurana ibitekerezo. So urebye kuri murandasi hirya no hino abantu basaze mu kwirirwa bavuga amagambo bigaragambya ngo barashaka guhindura ubutegetsi binyuze mu ngufu. So ndagira ngo rero ntatinze ntizimbye mu magambo ndase ku ngingo. Muzizaga zimaze iminsi muri leta ya Tanzania, murabizi hari n'ababa mu Rwanda baba bashaka ngo kuzasenya nyine igihugu cy'u Rwanda, nyine barwanya ubuyobozi bwa His Excellence Paul Kagame. Hari amashyaka nabonye ari hanze, ntago ndi buyavuga amazina, yashinze repubulika ikorera mu kirere ndetse n'imyanya barayigabagabana. Haba perezida rwose, ubu ngubu hari perezida wa repubulika y'u Rwanda ikorera mu buhungiro uba mu kirere. So ntago ndi hano kumwamamaza, ahubwo ndagira ngo njyewe nihere isomo cyangwa se message aba bantu bose batekereza ko umunwa ushobora guhindura ubutegetsi muri East Africa. Ibyo ntago bishoboka. Ibintu byo kujya mu muhanda ukigaragambya ugatera amabuye, ibyo byahinduye ubutegetsi muri Nepal biremera. Hari n'ibindi bihugu nyine byemera ko abantu bakora ibyo ngibyo bigashyigikirwa n'abasirikare bakabafasha, nyine ubuyobozi bugahinduka. Ariko attention muri East Africa, East Africa guhindura ubutegetsi bwemewe na leta buri ku butegetsi, ukajya mu muhanda ugatera utuntu tw'utubuye ukisaza ukisararanga ukajya imbere y'umuntu ufite imbunda, bro, muri East Africa barakurasa mu mutima, barakurasa mu mutima uhita uhwera. Rero ndagira ngo mw'abantu mwese mwumva mufite imyuka mushaka guhirika ubuyobozi bwo muri Afrika, uburyo bwo guhirika ubuyobozi bwo muri Afrika ni uburyo bumwe bwonyine bushoboka. Nimba ufite imbaraga, shinga igisirikare gikomeye, uze ushoze intambara yeruye, urase utsinde, nkuko M23 yatangije intambara kuri leta ya Kongo. Buriya M23 niramuka itsinze Kongo izayobora Kongo nyine kuko izaba yatsinze. Ariko ntabwo M23 yari kujya hariya ngo yigaragambye ngo itere amabuye mu muhanda yigaragambye. Wapi, yarekuye amasasu. Ntabwo wowe uzaza ngo utere udusasu ngo tubiri dutatu barakurasa, bro. Ubu muri Tanzania abantu barenga 800 barabarashe bahita bapfa. Abo ntarema abasore bangana nkanjye
babashutse ngo nibagende ngo bigaragambye. Wowe umuntu afite imbunda arakurekura amasasu, wowe ukarekura ibuye. Abanyafurika ninde wabarose? Mujye mutekereza kabiri. Umuntu aragushuka ngo ujye imbere y'isasu ngo ujye kwigaragambya. Urigaragambya ibiki? Wagiye ukorora inkwavu cyangwa ugacuruza imineke. Uko ncuruje imineke murabona ntasa neza. Iyo umwami yimye urayoboka, ibindi murimo mubireke. Iyo umwami yimye urayoboka, mu gihe udafite imbunda yo kuba warwana nawe urayoboka. Nimuyoboke rero, mureke ubugambo, ibyo ntibishoboka. His Excellency Paul Kagame wacu yarababwiye ngo abo birwa bavuga ngo bazabanza bakureho Kagame, yarababwiye ngo biciye mu zihe nzira ryari ngizi ntambara iziki. Umvishije biciye mu zihe nzira nyine? Aho umuntu yarwaniye igihugu amena amaraso ye. Yabahaye n'urugero His Excellency ngo ni nk'uko umuntu yaba yaroroye inka, akorora inka ari akanyana gatoya cyane, akayirira igakura, akayibanguriza ikabyara, yatangira gukama rimwe kabiri, ukaza ngo mayanka n'amata yayo ndayishaka. Urumva yayiguha? Mutekereze kabiri, muyoboke ubuyobozi bwanyu cyangwa babarase ku mutima bro. Mureke ubugambo, muyoboke nabahaye ubutumwa. Ndabibabwiye kandi ngende icyamamare. Vuga mvuye aho utumva yumvira ijeri.